Ariko iyo sinzayigarukamo, nzagenda ngiye, urumva? Ihe, ntugaruke aha. Oh, ikibazo ki? Ikihe kibazo? Bigatuma Ikihe kibazo? nabishaka. Eji, muhobere neza. Oya, oya, oya. Muhobere ubikuye ku mutima, munegerane. Bakunzi b'Ubumwe Media, murabona yuko ko ari ibintu bishimije cyane kubona umugabo n'umugore bongeye bagasubirana babikuye ku mutima. Ibihe byiza ku bakurikirana ibiganiro by'Ubumwe Media. Uyu muri kumwe ni Dr Rumumba, mbabwira ko tubakunda cyane tubikuye ku mutima. Cyane cyane ndasuhuza abantu baherereye mu gihugu cyo muri Amerika, batubwira ko badukunda cyane babikuye ku mutima. Ndasuhuza mama Keria, tumubwira ko tumukunda tubikuye ku mutima. Yewe nkakagoroka no muri Afurika, Eastern Africa, uko tugizwe n'ibihugu 9 harimo Tanzania, Kenya, yewe na Sudani n'ibindi bigiye bitandukanye. Icyo tubabwira, turakunda cyane. Uno munsi ukibona umusore n'umumama ni nk'aho ari umukobwa, uhise wibaza: ese uno munsi Rumumba n'ibiki yadukoreye? Nta kindi, muzi ko yuko iyo ndimo ndakora ibiganiro nanga nomero zanjye. Nari maze iminsi ndimo ndatanga nomero zanjye, nuko inza kumva umusore arampamagaye, arambwira ati: "Mfite ikibazo n'umugore wanjye, yewe duhora turwana, yewe tugaterana amabuye, yewe tugashotorana nk'aho ari ipusi n'imbeba cyangwa ari inka ndetse n'imbwa." Ukibyumva ibyo bintu uhise ugira ubwoba bukomeye cyane. Nanjye nahise ngira ubwoba bukomeye cyane, ndavuga ati: "Ese nta kuntu nabazana imbere ya kamera nk'uko yari yabinsabye, bakagira ibyo bakemura mu bibazo bafite bigiye bitandukanye, yewe bakagirana n'inama, yewe ndetse bakagira inama abantu bagenda badukurikirana?" Nuko ndamuhamagara, namubwira ati: "Icyo nakubwira, uno munsi uze kuza." Rero yaranyumvishe icyo namubwira. Welcome ku Bumwe Media. Icyo twakubwira, turabakunda cyane. Nta kindi ngiye gukora, bajya gutangira batwibwira, niturangiza gahunda zacu zikomeje. Murakoze cyane. Ugerageze wongere ijwi ryawe. Nk'uko wamamaga uri kuri phone waravugaga cyane, ndagira ngo nawe uze kongera ijwi ryawe abantu babashe kukumva. Sha, reka nkubwire mwana, sibyo? Si urebe uko mbona, uko mvuga niko mvuga kuri telefone. Ahubwo bitewe n'agahinda nari mfite, man, sinzi nyine ukuntu wowe wabyumvaga, ariko buriya kuba naraguhamagaye, sha man, ibintu byari bigeze, man, ahantu harehare. Oya bro, nanjye ntabwo naguseka bitewe n'ukuntu wamamaga ngo dufite ikibazo n'umugore wawe. Nanjye nahise numva yuko ari ibintu bikomeye cyane. Uzi noneho njyewe ibyanjye biratandukanye na cyane ahubwo. Niyo mpamvu naguhamagaye aha ngaha, uze kuganiriza abadukurikiye ibyo bibazo mubiganire aha ngaha, mu bicoce birangire. Amazina yawe witwa iki? Amazina yanjye nitwa Tuyizere Jide. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro, ndavuga ati: "Reka ibintu mbishyire hanze," bitewe n'ukuntu n'ibintu usigaye mbona nako, man, byarenze. Noneho rwa rugero rwo gukora ibintu yihishe, atangira kubikora mu maso yanjye, bro, wibaze nawe. Ibyo nabyo turaza kubiganiraho. Ndagira ngo nawe nkwakire ku Bumwe Media. Murakoze cyane. Amazina yawe witwa nde? Neza Ani. Neza Ani, utuye he? Nyamirambo. Utuye Nyamirambo, okay. Ndagira ngo rero nk'uko wampamagaye ukambwira ngo mufite ikibazo, ntabwo wigeze umbwira ikibazo mufite ahangaha. Ndagira ngo ubaganirize uturutse uko byatangiye n'aho byarangiriye, urehere hasi, ntugire ahantu ubeshya. Uri kumva? Abantu badukurikiye bumve ikibazo mufite n'ukuntu muragikemura, ndetse n'ukuntu n'abadukurikiye bashobora kubagira inama. Uzi kugira ngo mvuge ku buryo umuntu wese anyumva, mwumva ashize agahinda, ni uko mpa mikoro nkayifasha. Nta kibazo, akira mikoro, arayinsabye, akira, afata mikoro. Si kugira ngo nkuhamagare nkubwire ibibazo byanjye n'agahinda mfite, man, ntabwo nabeshyera umuntu ari hano, sibyo? Si ubona uyu mudamu wanjye? Man, twari tubanye neza, nta kibazo dufitanye, ntacyo ntakoze. Umva, naramusohokanye ahantu hose yashakaga kujya, ikintu cyose yashakaga, niba ashaka kurya inkoko, niba none akantu gashyashya kadukaga, ewe niwe muntu wa mbere wakabonaga, urumva? Ariko uzi ikintu cyaje kunangaza? Ni uko umunsi umwe nigiriye mu kazi, umujama arampamagara, arambwira ati: "Se bimeze bite?" Ndamubwira ati: "Ni sawa." Arambwira ati: "Uri he?" Ndamubwira ati: "Ngewe maze iminsi ntari aho, ariko ndaza muri cya cyumweru kiri imbere." Uri kubyumva? Arambwira ati: "Se uzi ibintu biri kubera iwawe?" Ndamubwira ati: "Ntabwo mbizi, ibiri kuba se ni ibiki?" Arambwira ati: "Se umugabo umaze iminsi aza kumva amajoro, aza kurara iwawe, agataha mu gitondo mu rukerera, ibyo bintu urabizi?" Ndamubwira ati: "Uwuhe mugabo se?" Urumva niyo nkagira ngo ni muramu wanjye, kuko nari nzi ko hari igihe yakundaga kuza rimwe na rimwe, akaza nijoro, ako agahita ntarare. Ariko umunsi umwe nabibwiwe n'abantu babiri, umwe yarabimbwiye ngira ngo ni blague, haciye umwanya mbona n'undi aramagara ati: "Uzi ibyo urimo? Tuzi ko urugo rwawe rwajwemo undi mugabo." Ndamubwira ati: "Ariko ibintu muri kumbwira ni ibiki?" Urumva man, njyewe naremeye ndaza, asaba agahushya, nza bitari muri gahunda. Urumva ikintu cyantangaje ni kimwe, ni ugusanga Bana yanjye, si mbivuge ngo kimana. Ugerageze wihangane. Reka nkubwire, sibyo? Reba mu buriri bwanjye, ibaze mwana, ari kumwe n'undi mugabo. Icyo kintu uri kucyumva? Ndimo ndacyumva, ari kumwe n'undi Ushaka mugabo. uba utari kubyumva man. Ndimo ndabyumva. Nuko. Man, ngewe ubu no kumubona gutyo ku mu maso yanjye. None se reka nkubaze. Ndakumva, mbaza. Nyuma y'uko umusanganye ari kumwe n'umugabo wiwe, wabyakiriye ute? Nabyakiriye gute? Kuko wambwiye yuko ajya gukorera amakosa bikagera n'aho umukubita, urumva? Sinjya mukubita. Nyine icyo gihe Sinjya mukubita, ntabwo njya mukubita. Urumva? Ahubwo ibaze ko njye ndi umuntu wicishiriza makeya, sibyo? Ibintu niba byarabaye gutyo, nararakaye pe, ariko umujinya wanjye ushira uko uje ni kugenda. Ndakara vuba ukagenda vuba. Njye naramuhamagaye, ndabwira ati: "Ngwino hano." Ndamubaza ati: "Se ibintu umaze igihe kingana gito ubikora?" Arambwira ngo ni ubwa mbere yari abikoze. Ndamubwira ati: "Nimero zimaze iminsi zimpamagara, zimbwira umugabo wazaga aha, umugabo uza mu ma saa 6 z'ijoro agataha mu gitondo mu ma saa 11, uwo mugabo ninde?" Arambwira ngo ubwo naba ashaka kuduteranya, ngo kereka ngo niba ari bro wiwe ngo ukunda kuza. Ndamubwira ati: "Bro wawe?" Ati: "Bro wamuhamagaye yakubwira ko aheruka hano ryari." Arambwira ati: "Ubwo nyine," ati, "naba ari kukujya mu matwi." Barimo barakubeshya beshya. Ahubwo ari kumbeshya ngo naba ari kunjya mu matwi. Arambwira ati: "Nabanjya mu matwi." Ati: "Duhamagara musaza we." Arambwira ati: "Mperuka aho ngaho ugihari." Ati: "Ntabwo njyewe, urumva, dore nguyu hano abikwibwirire. Ntabwo njyewe mperuka aho ngaho kuva wagenda, sindagaruka." Nta nubwo nigeze mubwira ibibazo by'uyu. Naramwihoreye. Urumva, ndamubwira ati: "Ntaribi," ati nyine, ati: "Nagira ngo numve n'amakuru yawe." Arambwira ati: "Njyewe meze neza, ntaribi." Ndamubaza se ko umbwiye ngo bro wanjye ngo hari igihe aza hano kandi akaba abihakanye? Aririza. Urabizi ko noneho umugore uri mu makosa agerageza gukoresha uburyo ki, urumva? Agerageza gukoresha uburyo ki nyine wowe akurusha uburakari. Aba atangiye kundusha uburakari. Ndamubwira ati: "Reka nkubwire, nagerageje guca bugufi imbere yawe. Igihe udashaka guca bugufi imbere yanjye, ntago bivamo." Ntabwo bivamo. Sibyo? Nibwo njye nabonye ko biri buze gukururuka, bigakuruka, bikavamo ibintu birebire. Ndavuga ati: "Reka nkuhamagare nkubwire uko ibintu bimeze." Wenda sinzi, ariko man, ntabwo none sinzi ikintu kiri mu mutwe we. None ndamubwira, man, uzi kubwira umuntu wamubwira, watangira kuzana ikiganiro cy'ibibazo mufitanye, mufitanye, akatangira avuga ngo ngo ntabwo agatangira nzi guca ibyo uri inyanga. kuvuga, ngo reka njye kwiryamira, ndananiwe. Ubwo Uri kumva? yashakaga guca inyanza nyine kugira ngo ibyo bibazo mutabiganiraho. Guhishira amakosa. Ndimo ndabyumva. Ngo reka njye ngo ntabwo nzi ibyo uvuga, ngo ahubwo ngo reka njye kwiryamira, ngo ndumva ananiwe. Urumva? Ibaza umugore ukubwira ngo nushaka urare n'aho ngaho muri salo, ngo ni uburenganzira bwawe. Akabikubwira we. Akabikubwira mu nzu yawe. Nushaka Ubu agiye kuryama ariwe wabwiguriye, intebe ari izawe. Ko byari bigeze ahabi. Uri kumva? Ndimo ndabyumva ukuntu biremereye. Yarangiza akanzanaho ubugoryi, Imana. Urumva? Okay. Ntacyo ntamukoreye, reba ukuntu asa. Urumva? Ariko aranzanaho ubugoryi n'ubusatsi yaritukuje. None sinyuka siga numva mbwira ngo urabizi, ngo ndashaka kujya muri salo. Ntumbwe ati: "Se muri salo urajyayo ryari?" Ngo ntabwo ndagira gahunda, ngo ariko ngo nimbona gahunda ngo ndajya. Nawe se ufite amafaranga yo kujya muri salo? Akambwira ati: "Ndayafite." Ese wayakuye he se? Akambwira ati: "Se ni ngombwa ngo umenye aho nakuye amafaranga?" Man, ubwo si ibyo bintu ni ibiki? Oya nyine. Uzi kunsuzugura, ubaza umuntu ugusuzugura mu rugo rwawe. Birumvikana, wagerageje, naguhaye umwanya ukabije, urumva? Sha, nawe ndimo ndabona yuko navuge. Nyine ndabona yuko ko binakubabaje. Njyewe noneho reka ngo Ndagira ngo iyi kuvuga ngo birambabaje. Ahubwo se wari wabona nababaye? Njye nababaye? Okay, urakoze. Bizanishwa ubuntu bw'urusuku. None se- Y'Imana. Muhe mikoro. Byatubabaje uko bingana. Muhe mikoro, reka nkubaze. Yego. Njyewe nibyo mbwira abantu badukurikira: abamama bari aba kera, abakobwa bari aba kera. Aho tugeze ubu ngubu, abamama n'abakobwa mwarahindutse, mwabaye ibigarashi. Impamvu bino bintu mbivuga, usanga ufite umugore, uri umugabo, ariko uwo mugore ufite atagukunda, aguca inyuma, afite ibindi bigabo ahora ahereza uko buke, uko abishaka, ko amuhamagaye akamuhereza ku munota ku munota. Ndakwinginze, wirengera. Reka nkubaze ibi bintu uno musore atubwiye imbere ya kamera, urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Kubyemera ndabyemera, namuciye inyuma pe. Ugerageze wongere ijwi. Urabyemera ko wabikoze? Narabikoze, ariko ntabwo nabikoze mwa. Byaterwaga n'iki? Urabona kugira umugabo aza gake gashoboka. Yazaga gake? Yego. Kandi twese twambaye umubiri. Ubwo rero nisanze nabikoze. None se- Ambabarire ni ukuri. Oya, ugerageze wihangane. Oya, ugerageze wihangane. Oya, ndagira ngo urumva, ndagira ngo iki kibazo, impamvu nakizanye, impamvu kino kibazo nakizanye imbere ya kamera, ni ukugira ngo gikemuke. Reka sister, reka nkubwire. Nzongera. Ma, reka nkubwire, wihangane, amazina agenda nkwita, reka nkubwire. Ntabwo nzongera ariko. Njyewe uravuze ati Kandi nabishaka. Sorry, wihangane. Uravuze ati ngo yazaga igihe gikeya, ngo ntiwabyihanganira. None se reka nkubaze akandi ka hano hanze hari abamama. Njye reka nk'urugero, njye mfite umumama turi inshuti pe, afite umugabo w'umusirikare, ariko ahora mu butumwa bw'akazi, aramwihangana pe. Ngiye bitewe n'ukuntu turaze, nta makosa ajya amukorera, aramwihanganira. Niki cyatumye utamwihanganira? Niki cyatumye utamwihanganira? Icyo washakaga cyose ntiyakigwa, kuko yatubwiye yuko niba wabaga ushaka kujya muri salo, amafaranga yaraguherezaga, niba icyo ushaka cyose kigiye gitandukanye Erega warakimuhereza. reka nkubwire, oya please. Oya, Ese wambabariye ko ntazongera? Byari ngombwa ubundi kubizana kuri kamera? Mbabare. Oya, mugerageze mutagwa n'imbere ya kamera. Oya. Man, hari umunsi twasereriye. Ibaza umuginga nambwa ngo ntabwo ari njye mugabo njyenyine ngo uri muri iki gihugu. Vugisha ukuri. Wowe naho mugihe. Erega ibyo byose nabitewe n'uburakari. Ese kuki utanyumva? None se Utanyumva. Wumva iki se? Ngenda kuva uri kuzana abagabo mu rugo iwanyu. Hari ikintu yamubajije. Wabuze. Sorry, wihangana, hari ikintu yamubajije. Bino bintu wabitewe n'iki, ma? Njyewe umubiri ni umubiri kandi ntabwo nabikoze ari uko mwanga. Byatewe n'umubiri. Wagiye kunca inyuma, ujya kuzana umugabo. Byatewe Wajya n'umubiri, gukunda, wowe ikigoryi gusa. No. Umubiri. Oya, ntimugire ikintu mukora imbere ya kamera cyo kurwana iki n'iki. Kujya kunca inyuma ibaza akazana umugabo mu rugo iwanjye ngo ni uko ankunda. Wowe urankunda uri kuzana abagabo. Ndagukunda yewe. Cyanda wakira. Hajya amazina yawe yose ni ayayo? Neza Ani. None se Ani, amakuru njyewe akimbwira ino story, akimbwira uburyo mubanye, njyewe ndi mu bantu bakurikirana amakuru, nahise nkora ubushakashatsi, ndavuga ati: "Se uno musore wari ufite uno mukobwa?" Urumva? Kandi umugabo. Uno mugabo wari ufite umugore ni uwe mugabo bari bamaranye igihe oya, baburetse, reba, baburetse. Mbabarira. Baburetse mu mwanya mbabwire. Ayo marira yawe. Ntabwo nzongera. Oya. Wambwiye ngo tubizane kuri kamera, nibwo mbabarira, wambabarira. Ani. Kwiyoroshya, ndikwiyoroshya. Ikosa naryemeye. Kwiyoroshya. Wambabariye. Ani, tugerageze duhane umwanya. Ugerageze nonzane. Urumva, umva papa, urumva, baburetse nahise. Uno mu rugo nuko abinza nawe yabona byanze akakavuga ati ngo n'ubundi ngo nushaka Ese kugenda. wambabariye? Amakuru mfite, murumva? Tubivuga wamba. Mwihangane gatoya, mutajya amakosa mukuri imbere ya kamera. Amakuru mbafitiye ni uko umugabo bari bamaranye iminsi birukankana ahantu hose basohokana, ni uko ari Nyamabondo. Njye nakoze ubushakashatsi, Nyamabondo muzi kuri social media. Oya, ukibimbwira babetse, reka nkubwire, reka nkubwire bro, reka nkubwire, sorry, tuza imu mwanya nkubwire, imu mwanya nkubwire. Hava nawe ukahaza. Babetse, kamubwire. Ubundi se byari ngombwa ko mumuzana Guys. kuri kamera? Mwambabariye. Mu mwanya mbabwire. Byari ngombwa ariko. Reka banze mubwire bro, papa, reka mubwire impamvu bino bintu mbikubwiye. Nkoraho wowe. Ani, tuza, tuza, ndagira ngo bino bintu birangire mu bikemure. Impamvu mbikubwiye, wampamagaye kuri phone umbwira yuko mufitanye ikibazo. Nanjye ndi umunyamakuru, nk'umunyamakuru nahise nkora ubushakashatsi buke, kuko nagusabye nomero ziwe. Nahise nkora ubushakashatsi, nkurikirana umugabo bari bamaranye iminsi kugira ngo nzabitangaze imbere ya kamera. Nuko nza gusanga ni Mabondo, kiriya gipapa gifite inda ndende yora ku social media, si ukizi? Uriya niwe nasanze aribo bamaranye igihe ku ishusho, aribo bamaranye igihe barimo barahitingana, barimo barakundana. Iyi mumereze agereza. Ubundi ni gute? Ni gute ubundi yajya kwikoza? Ase reka nkubaze. Ani. Mugana abantu bafite amabondo bahari. Iyi Nacyo Sinjya mugurira inkoko. Iyi ntujye uyimugurira. Inkoko yariye ni nyinshi. Iyi Urumva? Urazimugurira pe, niko wavuze. Nta kintu yigeze abura iwanjye. Iyi Ariko ukuntu yambwiye ngo ubundi none we narabatse wabuze inkoko. Yarambwiye ati ko nzi inkoko za hase, nzi inkoko zo muri resitora, nzi inkoko zo mu mabare gicucu, wowe wazikamutara ubwo. Ngaho nyumve. Ah, reka mureke, mutaza kuzamo ibintu by'amashyamba mukarwana. None se reka nkubaze, Nyamabondo. Ubona nakoroheye Sorry. ukagira ngo Reka nkubaze papa. Urabona umujinya Reka, wanjye wowe, mutuze, ntabwo mutuze, urabona mutuze. umujinya wanjye. Urumva, reka nkubaze ani, ni ikihe kintu waburanye uno mugabo wawe cyatuma ukurikira Nyamabondo uri hariya hanze? Ngaho Ni ikihe kivuga. Kivuga imbere ya kamera. Abikora nk'uko mbikora. Kwa mugani. Abikora nk'uko ubu. Ibyishimo nabuze umuntu makeya ndeka. Wabuze. Nabuze umuntu makeya. Munyumvire. Reka nkubwire. Ndeka. Reka duhite duca Uzajya impaka. uhora Reka duce wagiye se, impaka. bizagenda bite? Noneho Nyine wowe uzajya uhora nyine reka duce wagiye. impaka. Ehe. Duce Nge impaka. nge ntabwo nambaye Noneho umubiri. guhera uno munsi. Ese aho uba wagenze uba uri Guhera uno gukora munsi, ibiki? jya kubana na Nyamabondo wowe. Baburetse, garuka, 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 garuka guys. Asa wagarutse ani, urabona yuko wari ufite ikibazo, uvuze Ntabwo yuko ikibazo kiri kuri njye. Oya. Ikibazo kiri kuri we. Ibazaho Ni umugabo. gute se umugabo Reka azajya nkubwire. ahora yagiye? Ibazaho umugabo ageze n'ava imbere ya kamera, niwe wanyihamagariye ambwira yuko ashaka ko ikibazo kirangira kuri kamera, mukagira ndetse bikaba ngombwa ko musubirana cyangwa mutasubirana, bikarangira mutandukanye. Ariko birangiye umugabo agiye. Watubara ukagaruka, watubara ukagaruka, ikibazo tukakirangiza. Ndabizi yuko ko byakubabaje, ndabizi yuko ko ndakwinginze, garuka, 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 ikibazo tukirangize. Aho ni mumbwira. None se Ubusamane. Reka nkubwire. Umva, reka ngewe nkubwire. Ani, ani. Ese wandetse? Oya, reka. Ndeka. Reka, ndabizi Ikibazo umujinya ahantu w'umugabo kiri. ukuntu umeze. Reka nkubwire, tuza. Niba ari ukumbabarira, ambabarire. Umva, nyine reka Ko tugiye nkubwire. kubyanzura Niba rero. ari ukumbabara, umbabarire cyangwa Rero ko tugiye kubyanzura. Pu. We ani, ndabizi yuko kuno mugabo wamubabaje bikomeye. Naramubabaje, ariko nawe Wamurutishije byatewe abandi nawe. bagabo. Ntabwo ari ukumurutisha. Ngo naguha ibyishimo uko bikwiye. Kuki atamasa Urumva? ibyishimo? Ngo mujya mu buriri Njye akagira navuye mu rugo amasegonda agera nshaka kuri iki? 2. Subiza, navuye mu rugo nshaka iki? Urumva? Ehe. Wabaye Nyine navuye mu rugo nshaka iki? Navuye mu rugo mbuze Ntabwo iki? nakubonye uri isugi. Nyine mbwira. Wait, Navuye mu rugo. Utonde. Tubwire. Sinakubonye uri isugi. We, tubwire Ani. Rero niwe Ani. watumye Banza nangirika. ceceka, mbanza. Nyine kuba warambonye ndi isugi. Mbanza nkubaze, ku myaka 22 nagukuye iwanyu, ntabwo wari isugi. Nari, ariko Ibaze ko niwe wanyangije. kwihanganira Niwe wanyangije. imyaka kuva Watumye menya kuva ibindi. kugera ku 22, sibyo? Ntabwo ushobora kwihanganira icyumweru kimwe mvuga ngo ngiye mu kazi, ari wowe ngiye guhigira. Ari ugiye gushakira amafaranga. Navuye mu rugo Buno busatsi. Oya nyine. Oya, mureke Navuye mutegeke mu rugo mukuru nshaka kikutwara. iki? Nsubiza. Bantu Navuye mu banjye. rugo nshaka iki? Mukurikiye kino Navuye kiganiro. mu rugo mbuze iki? Ibaze, umva se. Nsubiza, navuye mu rugo mbuze iki? Ibaze icyumweru. Nyine navuye mu rugo mbuze iki? Subiza, apane ibintu byo kumbwira ngo uba wagiye kumpigira. Ko tugiye kubyanzura. N'ababyeyi banjye. Ani, tuza. Umva, reka mbanze nkubwire. Ari kuvuga ngo aba yagiye mu kazi kumpigira. Tuza. Navuye mu rugo, navuye mu rugo mbuze iki? Watubwiye ko ari ibyishimo. Arambwira ngo icyo washakaga ntabwo kibona, wavuye iwanyu utahabona. Ngaho Niba basi ibyo washakaga mbabarira, utarabibonye, tubyoroshye. uzafashe inzira ngo ujye iwanyu. Baby, mbabarira. Urajya kuzana abagabo baza Oya nyine, please, mbabarira, ntabwo nzongera. Icyo cyumweru uvuga, Ntabwo nzongera. icyo cyumweru uvuga ngo warambuze, ngiye ko ushobora kumara ibyumweru, nkamara ukwezi ntarakubona, ntabwo nkwihangane ko naguciye. Mbabarira, ni ukuri, ntabwo bizongera. Oya. Icyo kintu nawe ni ubu. Ubu ahantu tugeze, Oya, mfasha. ndabona yuko bino bintu bikomeje. Oya, mwicare hasi mbabwire. Ngumye hasi. Oya nyine, papa, tuza. Oya, tujya n'ikintu ukora, ndabizi agenda kabaga ushobora no kumuhitana. Icara hasi nkubwire. Man, icara ahantu bigeze ku tugiye kubyanzura. Umwa tugezemo ugiye kumusaba imbabazi. Ko ntazongera. Ndabizi yuko kwa, oya, Narakosheje. ndabizi ko kwakurikiye Nyamabondo ngo ufite ibyo wamukurikiye, ngo afite ubutunzi. Aka katuvugana ugiye gusaba uno mugabo wawe imbabazi. None se nagushatse? Icara hasi, agiye kugusaba imbabazi. Oya nyine, namushatse. Oya. Nagushatse ntamubona. Tuza. Mbabarira. Mama, Ntabwo ine, nzongera. ine, Baby, wambabarira. Ibaze umuginga. Baby, wambabarira. Oya, shatse atamubona. Ne. Urumva? Baby, wambabarira. Ndabigufasha ntari. Mbaze nkubwire. Tuza, reka tuba twumve ne. Bari kumbwa, ari kunda. Reka tuba tumwumve nyine, reka tuba tumwumve. Mwumve iki se? Icara Ese tuza. wambabariye ko Ne. ntazongera? Aho bigeze, saba imbabazi, kuko ibintu wakoze biteye agahinda. Aze abone ngiye. Ntabwo nzongera, ndasiba na nimero ze nanamubura. Uzisibe. Ariko Eji, mbabarira. tugerageze ji, tugerageze umwumve basi, sibyo se? Abagabo ntabumvikane. Ibintu nashaka no kumva ni ibyo. Gerageza umwumve. Ijambo Oya, Gerageza umwumve. narakosheje. Saba imbabazi, nutazisaba birangiye kuri kamera. Kandi gusa Ntazagire ikintu cyongera kuba. mbabarira, ntabwo. Ntazongere no kumuhamagara. Mbabarira chérie, wambabariye. Ntabwo gutyo basaba imbabazi, ma ine. Ibiganza avuye gukoresha ku bandi bagabo ari kubinkoresha. Baby, wambabariye. Rero ukuri kw'Imana, Ubumwe Media, eji. Baby, wambabariye. Bigeze, oya. Wambabariye, ntabwo nzongera. Bigeze naho gusabye imbabazi se? Wambabariye ko. Eji, reka mubwiye, nawe uri umusore. Chérie, Papa, wambabariye. uri umusore, nanjye ndi umusore, ndabizi ukuntu abakobwa Wambabariye. bagira agahinda, urumva? Baby. Urumva, uri umupapa, Ntabwo ndabizi. nifuza Agusaba imbabazi abikuye ku mutima. Mbabarira. Urumva? Ntabwo nifuza kugutakaza. Urumva, agusabye imbabazi, bro, mwumve ma. Nakuye Wowe, mu gishuko. reka mubwire, bro, warampamagaye, urumva? Nawe. Warampamagaye, eji, wampamagaye kuri phone umbwira yuko ko ushaka ko ibibazo birangira kuri kamera, musabane imbabazi. Ndabizi yuko akora gusaba imbabazi. Basi gerageza umwumve, Ntabwo n'abantu nzongera. badukurikiye ku Bumwe Media bumve yuko gusaba imbabazi ari aho bigira bikagera bikumvikana. Wambabariye. Ine. N'amavi dore yakuze. Ihi. Wambabariye. Azahora nsaba imbabazi ryari, njyewe ntuza nkacisha? Rero reka nkubwire, eji. Nibyongera uzahita undeka. Ndimo ndabyumva, eji, reka nkubwire. Wambabariye. Reka mumu umwanya, nanjye mbabwire, mumu umwanya. Wambabariye. Eji, nayo neza uku tugiye kubyanzura n'abantu badukurikiye. Ine, usabye imbabazi upfukamye kandi ubikuye ku mutima. Mbikuye ku mutima, ni ukuri. Manitse. Icyo babaretse, tuza, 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 tuza. Wambabariye. Tuza nyine. Ine, nyumva, bino bintu ukoreye imbere ya kamera, nuwongera gukora amakosa ukamuca inyuma, ukamubeshyabeshya, ukongera kubikora, akongera kumamagara, eji, nanjye nkuhaye uburenganzira, uzamureke ajye kwangara, kuko bino bintu biteye agahinda. Agusabye imbabazi, basi umwumve, sibyo? Mbabarira, ni ukuri. Uramubabariye? Baby, rega ndagukunda. Bitekerezeho, kuko Ubwo biriya byose ntabwo nabikoze. ntugahubuke, ji. Sibyo, wambabariye? Agusaba imbabazi. Wanjye, ko nkukunda. Abakobwa b'iki gihe, kubona umukobwa biba bigoranye, ji. Wambabariye. Nubwo yakoze amakosa, Ko ubizi ko nkukunda. yaguciye inyuma. Wambabariye. Reka nkubwire. Nyamabondo baraku Bamubwire. Ihe. Imana imaze Tuza. kunanirwa, sibyo? Ihe. Ariko. Ibintu ngiye ntibyongera kuba. Ehe. Nta n'umuntu nzahamagara. Ntabikwemereye. Nzirengagiza cyangwa ndeke ibintu byose navunikiye imyaka yanjye. Ehe, nibyo nshaka. N'inzu nashaka azayisigarane. Sibyo? Ariko iyi sinzayigarukamo, nzagenda ngiye, urumva? Ehe, ntugaruke aha. Ikibazo ki? Ikihe kibazo? Bigatuma Ikihe kibazo? nabishaka. Eshi, muhobere neza. Oya, oya, oya. Muhobere ubikwe ku mutima, munegerane. Bakunzi b'Ubumwe Media, murabona yuko ari ibintu bishimije cyane kubona umugabo n'umugore bongeye bagasubirana babikuye ku mutima. Ngaho ceceka. Ehe. Reka twitahire. Oya, boretse ongera ufate mikoro gatoya, muse nk'aho mwicara gatoya, muse nk'aho mwicara kuri mikoro. Twashakaga twabibonye. Twiyunze, reka twitahe. Aha guys, abakunzi b'Ubumwe Media TV, icyo twababwira, tubakunda tubikuye ku mutima. Mubonye yuko umugore n'umugabo bari bafitanye amakimbirane bikomeye cyane, bahoraga barwana nk'aho ari pusi nk'imbeba, nk'aho ari injangwe, birangiye basubiranye. Nababwiye yuko ino channel yewe tuzajya tubagezaho ibiganiro bikwiye, yewe mukavanamo isomo. Bari abasore, uriya mupapa n'umugore bari bafitanye ikibazo gikomeye cyane, ariko birangiye gikemutse. Icyo twababwira, turabakunda cyane tubikuye ku mutima. Yari Dr Rumumba. Icyo nagusaba, subscribe, comment na share, turangiza dukomeze ibindi biganiro bigiye bitandukanye.